cyambere nkuko nyakwa perezida wa Repubulika yabivuze inzego zitandukanye za leta zabize umutekano z'ubuyobozi bw'ibanze z'ubuhinzi z'ubushinzwe butabazi zimaze iminsi zikorana ku buryo ubu bufasha bwagira ku banyarwanda batishoboye bakeneye ubufasha bwihuse kandi nyakwa perezida wa Repubulika akaba yasabye ko ibingibi byakwihuta nagira ngo bamenyeshe ku magingo yatuvugana birimo biratangira hirya no hino mu mujyi wa Kigali ariko n'ahandi biza gukenerwa birakorwa. Icya kabiri kijyanye n'icyo ni uko ubwo bufasha burakorwa twifashishije inzego z'ibanze cyane cyane inzego zegereye abaturage kuva ku karere, umurenge ariko cyane cyane akagari n'umudugudu ndetse n'amasifu. Aho hose umudugudu no mu tugari hari za komite zagiye zishyirwaho zirimo inzego abanyarwanda batandukanye zirimo abayobozi b'umudugudu zirimo amasibo kugira ngo baze gufasha muri iki gikorwa. Umukobwa tumaze iminsi tuzi rero abakeneye ubufasha turanabazi, abo bayobozi babo barabazi bwo kurundi, nta mpamvu ibintu tugiye kubikora vuba ariko n'ubufasha bugamije cyane cyane kugira ngo babone ibiribwa ndetse babone n'ibindi bakeneye by'ibanze yaba ari ibijyanye n'isuku cyangwa n'ibindi. Nagira ngo mwese ko nk'uko umukuru w'igihugu yabisabye bitangiye muri aka kanya muri iki gitondo bikaba bigiye kugezwa aho ngaho nyine kuba bikeneye. Nta mpamvu z'uko abantu birirwa basohoka hanze ngo bajye gushaka ubufashwa, twebwe turabasanga mu ngo zabo turabazi. Waba ashidikanya yavugisha mutwara si wowe cyangwa umuyobozi w'umudugudu aho ngaho aho ari turahamusanga. Nta mpamvu zo kugira ngo abakeneye ubufasha birirwe bajya gutera umurongo kuko turabazi tumaze iminsi dutegura iki gikorwa gikenewe ubungubu n'uko tugiye kwihutisha. Ubwo ni uburyo bumwe, ubwo ni uburyo bumwe bwo kugeza ubwo bufasha rero ku Banyarwanda. Ariko nk'uko mubizi igihugu cyacu inzira ya kabiri ni uko cyari gisanzwe gifite gahunda zitandukanye zo kugeza gufasha abatishoboye mu Banyarwanda binyuze muri gahunda zitandukanye zaba ari za VUP yaba ari se n'izindi. Twagira ngo bamenyeshe ko izo gahunda nazo zirakomeje nubwo hari ubwo butabazi bw'ibanze kujyanye n'ibiribwa bugiye gukorwa ariko hari na za gahunda zindi zisanzwe zigiye gukomeza zikomeza kandi zigiye kwihutishwa. Mu birebana n'ubufasha cyangwa se no gukomeza imibereho muri ibi bihe, hari abanyarwanda bari baratangiye kwishakamo ibisubizo. Ku munsi w'ejo hari abegeranyije ubufasha batangira gufasha abababaye kurusha abandi n'ubundi bari batunzwe no gusohoka bakajya guca inshuro. Ubwo ibyo bisubizo abantu bari batangiye kwishakamo birakomeza birahuzwa bite n'iyi gahunda ya leta? Yakoze cyane kimwe mu bintu by'ingenzi ngira ngo abanyarwanda bikomeze kutwubaka nk'umuryango kandi bigashimangira ubumwe bwacu. Nuko mu bihe nk'ibi abanyarwanda bagira umuco wo gufashanya, wo gutabarana hirya no hino. Rero nk'uko mubivuze araho abanyarwanda batandukanye ku bushake bwabo bari batangiye kwegeranya inkunga kugira ngo batabare cyangwa se bafashe abaturanyi babo. Nagira ngo rero nsabe ko rwose kugira ngo bihuzwe neza abo banyarwanda bashaka gufasha barakomeza batekereza uko bafasha bagenzi babo baturanye, ariko kugira ngo ibi bitworohere, kugira ngo bitazamo n'akajagari, twasabaga ko bajya bahuza n'abayobozi bazimenyesha umuyobozi w'umudugudu cyangwa w'akagari kugira ngo bihuzwe, kugira ngo bishyirwe ku murongo hato bitaza kuzamo akavuyo cyangwa se ugasanga n'ubwo gufasha ntibutanzwe neza mu buryo buboneye. Inzego z'ibanze zegereye abaturage zirimo iyo midugudu abayobozi b'imidugudu n'abamasibo zizi rwose urwo ku rundi. Abagerageje kwegeranya ubwo bufasha bazegera kugira ngo ubwo bufasha bugezwe ku babukeneye kandi birakorwa n'izo komite ziriho ku midugudu no mu kagari ndetse no ku murenge kugira ngo rwose muri iki gikorwa hataza kuzamo igitotsi cyangwa se hataza kugira, nubwo nzi ko atari ingeso z'Abanyarwanda atari umuco karande, tutaza kugira banabyikingira bagashaka gukora n'ibindi bitafututse cyangwa se bitameze neza. Nkaba rero nasabaga rwose abo Banyarwanda baba baragize uwo mutima wo kwegeranya ubwo bufasha. Ibyo turimo dutanga ni ibiribwa ubwo bufasha dutanga, ariko aho baba babyegeranyije bakwegera ubuyobozi bwabo bw'inzego z'ibanze ku rwego rw'umudugudu barabazi, noneho ubwo bufasha nabwo
ugashikirizwa ababukeneye nabo bakaba babireba babona ko ibyo inkunga begeranyije hari iki imariye abo bayigeneye ibyo rwose nagira ngo bigende bityo hanyuma noneho dukomeze tufatanye mu kwirinda icyorezo kandi twese turiho dufite n'ubuzima bwiza. Mu birebana n'ibikoresho by'isuku nabyo ni ibikoresho by'isuku byaguzwe abantu bahabwa cyangwa barahabwa uburyo bwo kubyigurira byose ubufasha butangwa inzira yo gutanga kuko n'ubufasha bw'imibereho ni ubufashwa mu bintu ntabwo ari mu mafaranga ari bukeneye isabune arayihabwa bikeneye ikindi arayihabwa ariko ubufasha bwose ni ubwo n'ubufasha bw'ibanze kandi tuzi ko muri rusange ibyo birimo birareba cyane cyane abantu nk'uko mwari mwabivuze bari basanzwe batunzwe n'iyo mirimo ya buri munsi cyangwa se n'abandi bari batishoboye abo rero nibo tureba naho hari ngira kwibutsa ko hari n'abakoraga indi mirimo itarahagaze abo nabo ubuzima bwabo bwakomeje nubwo dusaba ko bakomeza kugira ya discipline ariko abo bireba nibo abarebwaga n'iyo mirimo bakoraga yahagaze kubera gushaka kwirinda nibo bari burebwe cyane cyane n'ubu bufasha ndetse n'abandi batishoboye twari dusanzwe tuzi bari basanzwe muri gahunda zacu za leta abo nabo tugiye kubagiraho umwihariko ubwo bufasha bubagereho vuba bw'abatishoboye nk'uko byari bisanzwe kugira ngo nabo bakomeze kwiramira nk'uko bisanzwe. Muri iyi minsi 14 ishize hagaragaye umuntu wa mbere wanduye iki cyorezo mu Rwanda, ubuzima bw'abanyarwanda bwarahindutse cyane ariko noneho bwahindutse kurushaho guhera mu cyumweru gishize aho hatangiye izindi ngamba nshya zirebana no gukumira iki cyorezo, aho imirimo imwe yahagaze abantu bagasabwa kuguma mu ngo zabo. Ariko noneho dufashe iminsi 14 muri rusange ishize, umuntu yavuga ko mu ihinduka ry'imibereho y'abanyarwanda ishusho rusange imibereho y'abanyarwanda ni iyihe muri iki gihe batarimo kubaho nk'uko bari basanzwe babaho? Ibi ni ibihe bidasanzwe muri iyi minsi 14 cyane cyane mu minsi nyuma y'uko icyorezo kimariye kugera mu Rwanda, byasabaga abanyarwanda gufata ingamba zo kwirinda. Ingamba zo kwirinda zirimo ziratanga umusaruro kubera ko byashoboraga kuba byarabaye bibi kurushaho, ariko kuko twafashe ingamba zitanga umusaruro, ingamba zanagerejwe n'ahandi tukabona ibisubizo byaragiye biboneka ari byiza, niyo mpamvu imibereho ariko yacu ntabwo igomba kuba nk'uko byari bisanzwe. Ubundi abanyarwanda bakunda gusabana no gushyikirana no kugira ibikorwa bakora byasabaga ko bihagarikwa, ibintu byo kwegerana cyane haba bagenda, ibintu byo gusurana twasabye ko ibyo bintu bihagarikwa, ibintu byo kujya mu tubari, byo kujya mu maresitorasi, ibintu byose ahantu hose basaba ko abantu begerana cyane basabye ko bihagaze kugira ngo dushobore kwirinda. Abanyarwanda birumvikana ko byagize ingaruka mu buryo babagaho busanzwe bw'imibereho yabo, ariko bagenda babyakira. Twishimiye ko ku ikubitiro ababyikira ari byinshi, ariko bari babyakiriye ari benshi, ariko nanone hagiye hakunda kuboneka abagenda bigura intege n'ubu ngubu bashobora kuba bagihari. Nagira ngo mbonereho mbasabe rwose ibintu byo kutegerana, gushyira umwanya hagati yawe na mugenzi wawe ni ibintu by'ingenzi. Aho twari tukibona byagendaga byari bitangiye nabyo kuzana n'indi sura nshya bitangiye gufata ni mu masoko, kuko amasoko yarakomeje ariko naho ugasanga ahenshi baracyatukikanye. Twagira ngo dusabe rwose no muri ayo masoko babongeremo imbaraga, hazemo discipline, abantu bajye mari bake, hatugumane uwo mwanya hagati y'umuntu n'undi, zaba arimo metero imwe metero ebyiri, uhahe icyo uhaha utahe, kimwe n'ahandi hose hari ya mirimo itabujijwe, ibikorwa bindi bitabujijwe nabyo tuyikore, ariko tuyikore muri discipline. Niba tugiye guhaha tubikore muri discipline, twe kwegerana cyane. Ikindi nagira ngo nibutse nuko imirimo itabujijwe harimo cyane cyane imirimo y'ubuhinzi, ireba ubuhinzi n'ireba ubworozi, kandi ubwo ni imirimo yose. Umuhinzi mu cyaro rwose afite uburenganzira bwo kubyuka akajya mu murima we agahinga, umworozi nawe araragira inka ye cyangwa itungo rye. Byumvikane ko niba nakeneye n'ifumbire agomba kuyibona, niba nakeneye imbuto agomba kuyibona. Ibyo rero byose bijyanye n'ibiribwa n'uwejeje mu murima we afite uburenganzira bwo guhamagara imodoka itwara ibiribwa ikaza aho ari ikabifata ikabigemura ku isoko. Twumvikane ko kandi mu gihugu cyose, ni ukubyibutsa ndabizi ko mu gihugu cyose iyo mesaje yarumvikanye yaratanzwe kandi abanyarwanda barabyumvise. Dukomeze rero iyo mirimo y'ibanze, niba hari ahantu amazi tiyo yacitse ni ngombwa ko bahamagara baza kuyikora bakaza bakayikora, niba hari ahantu amashanyarazi yagize ikibazo
nyumba ko ababishinzwe babona uburyo bakaza bakabikora ariko cyane cyane abahinzi borozi mu mirima yabo rwose iyo mirima yo irakomeza ntiyigeze ihagarara kandi mu turere twose ngira ngo ibyo barabyumvise ni ukuvuga rero ko hari igice kinini cyo kugira ngo icy'ingamba zafashwe n'imibereho y'abanyarwanda kidahinduka cyane mu miterere yacyo ahubwo gihinduka mu rwego rwa discipline no gukurikiza amabwiriza ubundi abanyarwanda n'abantu bubaha n'abantu bumvira nubwo rimwe na rimwe hari igihe bitaburamo igitotsi ariko twagira ngo dusabe rwose kubahiriza amabwiriza n'ingenzi nibwo buryo buri budufashe gukumira iki cyorezo nta mabizi nta muti runaka uhari uvuga ngo nuyikoreshwa umuti wa mbere ni discipline y'abaturage ni ukumvira amabwiriza ni ugukorana hagati y'inzego ariko cyane cyane ni uguhuza hagati y'inzego n'abaturage kugira ngo abaturage hataza kugira abavuga ngo amabwiriza ntacyo avuze cyangwa kubera ko coronavirus batayireba n'amaso ngo uyibone ngo ngiyi nayibonye haze kugira bibwira ko ntayihari kandi nyamara icyorezo kirahari tugasabwa nuko nyakuba perezida wa repubulika yabisabye gukomeza kugira umutsi ukomeye gukomeza gushyira mu bikorwa izi aya mabwiriza yashyirweho no kuyubahiriza no gukomeza kuba buri wese akaba ijisho rya mugenzi we turasabwa kandi muri ibi byose no gukomeza kuzirikana n'ibindi bikorwa bikomeye by'ingenzi harimo nko gukomera ku mutekano w'igihugu cyacu birumvikana ko coronavirus itaza kuvanaho ibikorwa byacu by'amarondo hirya no hirya mu gihugu tugomba gukomeza amarondo ariko noneho twakora irondo kuko irondo ni igikorwa cy'umutekano niba turi ku irondo ni ngombwa ko twubahiriza aya mabwiriza ateganyijwe avuga ko hagati y'umuntu n'undi hagomba kujyamo umwanya runaka ni metero imwe cyangwa metero ebyiri ariko mu rondo tukayikora umutekano wacu tukawukomeraho tukawubumbatira hagira ikikeneye izindi mbaraga inzego z'umutekano nazo turakorana tukazibwira nagira ngo rero iyo ngingo nayo mu gihe dukomeje kuri kwirinda no kurinda igihugu cyacu ibibazo bijyanye na coronavirus ariko dukomeze n'ibindi bisanzwe byacu tuzi ko ari ingenzi kandi ingenzi muri byo ihati izindi ni umutekano rero ndasaba hirya no hino mu gihugu mu turere twose ko irondo abaturage ikaye y'umuturage kugira ngo bishoboke irondo tubikore ariko nanone mu rwego rwo kwirinda ndasaba ko mu midugudu yose ikaye y'umudugudu nayo ishyirwamo imbaraga kugira ngo na wa wundi utarura aho uje mu mudugudu wacu w'umunyarwanda nubwo yaba ari umwana wacu tumwandike tumenye aho avuye kugira ngo niba hari nabo bahuye nabo bize kutworohera kuza kumenya abariho kugira ngo tumufate nawe tumubuze ngira ngo hari aho byatanze umusaruro hirya no hino mu gihugu aho ikaye y'umudugudu yagiye itanga ibisubizo ikatwereka nk'umuntu wavuye nka Dubai ugasanga yagiye ageze mu turere two mu cyaro ari aho ngaho mu cyaro ariko tukamumenya kubera ko ikaye y'umudugudu yamugaragaje noneho tukamufata tukajya no kumupima kugira ngo turebe niba ari muzima turifuza rwose ko ibyo bintu uko ari bitatu kubahiriza amabwiriza gukoresha ikaye y'umudugudu aho dutuye hanyuma no gukomera ku mutekano ziza ari za ngamba nazo zifasha izindi zose zo kugira ngo turinde igihugu cyacu twirinde turinde n'imiryango yacu ku cyorezo cyatuyogoza ariko cyane cyane tunakomere no kubaka umuryango nyarwanda ukomeye utekanye udahungabanywa n'ibi bibazo cyangwa se udashobora kugira icyawuhungabanyiriza umutekano ibyo rero nk'uko nyakubahwa perezida wa repubulika yabivuze ubundi inzego zacu n'abaturage muri rusange dufite izo mbaraga n'uwo mwimerere utuma dushoboza ibintu byose bikomeye twagiye tunyuramo mu mateka yacu akaba ariho shingiro ryo kugira ry'icyizere ry'uko n'iki cyorezo nacyo tugikumira dufatanyije n'abaturage inzego zitandukanye.